tugahura tukaganira nyine turi inshuti birenze ariko iyo rero muhisha akaba azi ko we mukundana birenze ariko njye ntabwo nari mbizi ko yabigize ibintu bya nyabyo cyane. Muza kugira n'igihe muhuza koko se kuko buriya ntabwo nari nzi ko biriya bintu biri sere cyane. Ikindi famiye mu rugo ntabwo imwemera, ntabwo imukunda. Yego, niyo mpamvu rero ntabwo nari nzi ko biriya bintu biri sere. Iyo nitegereje neza nkareba Manzi na Innocent, iyo nitegereje neza nkareba Manzi na Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, songa mbere turabashyigikiye. Kugira ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV, muri kumwe na Nyashya Rwanda urwanya rwakazamura ibyisho by'u Rwanda gusuka mutondo sasa n'imigoro samatara gake cyangwa samba ubundi icare kuri Manzi na Innocent TV birebere byinshi bitandukanye tuba twagutegura. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito, ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane ashoboka, ndetse nanagusaba kujya twandikira muri comment kugira ngo turebe ibyo twakongera cyangwa se ibyo twagabanya. Uyu munsi rero murabona umuntu kuri screen zanyu, ngiye no kumuvuga ndumva byanteye ubwoba, sinzi n'impamvu namuzanye aha nyuma y'ibyo yankoreye. Urabyibuka? Ndabyibuka. Gusa ntabwo ufite ko bunyicaye imbere no. Ubwoba bw'ikizi. Ntuteganya ko nanatoriwe hano hirya nkahita nkumena umutwe. Ntabwo mfite. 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 Ubwoba. Uzi ko byansabye iminsi 3 gera kuri 3 yo kuba ndi kwivuza mu matwi kubera irahindereje wamenye. Ariko niba biteye. Niba biteye. Tennis. Kari kimije nakibaza. So ko warifashe ukamena hinaje. Ariko nabwo nkibaza ukuntu nyuma yaho twaje kongera tukavugana tugapanga kugeza ubwo garutse hanga nkaguhereza ngiye kuguhereza ikiganiro. Umva ni ibintu bitandukanye nibyo natekereza ko ubundi numvaga ntashaka no kuzongera no guhura naye mu maso yawe. Nanjye nuko. None byagenze gute kugira ngo uyu munsi tube turi kumwe? Sinzi umutima waho wavuye. Niko ubona ndi kubyibazaho byancanze. So rero burya abantu bagirana amahari bose baba bagomba kubabarirana. Nanjye rero twasabanye imbabazi, yansabye imbabazi nanjye musaba imbabazi. Dupanga ko twakongera guhura tukaganira. N'uyu munsi rero nkubwire ngo excuse me aho nagenze nabi kuri wowe cyangwa se ibyo nakoze bitari ngombwa kuri wowe, sibyo? Ntago ari cyo nari ngamije. Ngiye numvaga ko icyo ngamije ari amahoro ndetse no guhuza abantu, nyamara ntago nari mfite ukuri kwibigutera gukora biriya cyangwa se ukuri kwibituma ukora biriya, sibyo? Uyu munsi rero wansabye ko ugomba kuza ugatanga ukuri kwa biriya byose. Niyo mpamvu rero nguhaye ikaze ukaza ugasobanura ko ibintu byatangiye ndetse naho bigeze ubu ngubu n'icyaguteraga gukora biriya byose. Nguhaye ikaze uratangira wibwira abantu. Ndatekereza ko abenshi amazina yawe bashobora kuba batayazi, by'umwihariko abantu badukurikirana kuri Manzi na Innocent TV bakeneye kumenya ukanabasobanurira muri make. Murakoze, mbahaye ikaze. Amazina yanjye nitwa Omar Jeannette, nkaba naturutse Kacyiru. Yego. Rero biriya bintu byose mwabonye byabaye hari impamvu yabyo buriya. Yego. Gusa nawe narakugaye ku bintu wakoze. Nawe narakugaye. Ni kimwe nanjye ntabwo nkunda umuntu niba ikintu kidakunze nyine ntabwo gikunze, apana guforsa umuntu. Yego. Nanjye ni kimwe nuko nakugaye byo wankoreye. I'm so sorry. Naje kwicara nyuma ndatekereza nsanga kuko ibyo nakoze bitari bikwiye. Gusa sorry, nasabye imbabazi, niyo mbabarira simbeze. Oya ndakubabariye cyane kuko tunavugana kuri telefone ndatekereza ko umunsi wamamagaye numvaga ngiye ukimara kumbwira ngo ningiye kanaka
nahise ngukupa, ariko nyuma nza gutekereza ndavuga ati se nimba ndi umuntu wayi ntatanga imbabazi ku muntu runaka, ko nta muntu buriya mu buzima udakosa. Umuntu wese mu buzima arakosa, ariko iyo wakosheje ukaba wibuka ko wakosheje wowe ubwawe ugasaba imbabazi, niho wumva ukiranutse n'umutima wawe, sibyo? Nakubabariye wa munsi ndetse n'uyu munsi ndakubwira ngo ndakubabariye, kandi nanjye nongera kukubwira ngo mbabarire ibyo nakoze bitagenze neza. Nawe ndakubabariye. Merci beaucoup. Sasa ndagira ngo utange ukuri, ese uriya musore wagutereraga ivi koko? Ikibazo cya mbere nabanza kukubaza, waramukundaga wowe ubwawe? Mana uriya mutipe rero twari inshuti nyine tu, ariko nazi ko biri seriye cyane. Yego. Ariko natunguwe nuko tugeze Nyabugogo akanerera ivi Imana, kandi njye namubwiye yuko ntabwo nkunda umuntu unerera ivi, njye se ndi Imana. Kuko umuntu yakwifata umuntu muzima imbere noneho y'abantu imboga nyamwinshi akaza akaguterera ivi. Yego. Sibyo byaba bisobanuye iki? Wanjye simbikunda nyine. Njye ikintu natekerezaga hariya, ntekereza ko aba ari imbaraga z'urukundo zimurimo, cyangwa se urukundo se kujya zikongoza kujya gutera ivi Nyabugogo muri gare. Nyabugogo. None se tuvuge ko yaza kuba ari ahandi handi atari hari Nyabugogo, wari kwemera koko ukambara impeta ye? Mana ntabwo nkunda umuntu utera ivi Mana, nabikubwiye. Nabyemeye. Yaza kuba ari ahandi atari Nyabugogo, wenda mu bantu benshi, wari kwemera impeta ye, cyangwa se wari kwemera kuba mama w'abana be? Uzi impamvu nari kubyemera se? Mana ntabwo nari nzi ko biriya bintu biri seriye cyane. Ikindi famiye mu rugo ntabwo imwemera, ntabwo imukunda. Yego. Niyo mpamvu rero biriya bintu yakoze sinigeze mbikunda habe na gato. Basi wenda yabireka ntabijyane mu ruhame rw'abantu bose, ubuse mu rugo nzavuga ngo sinabibona, kandi babizi neza ko batamukunda. Njye nakibaza ngo ese mu myaka 2 n'amezi 3 yambwiye mwari mukundanye, ntabwo mwakundanaga kuko byanyabyo, cyangwa we wabifataga nk'ibintu biri aho ngaho? Njye nafataga nk'ibintu biri aho ngaho nyine. Hari ukuntu babivuganira n'umuntu nyine muvugana ibintu byinshi nta kintu aguhisha, nawe umubwira byose nta kimuhisha, akaba azi ko wowe mukundana birenze, ariko njye ntabwo nari mbizi ko yabigize ibintu byanyabyo cyane. Mwamenyanye gute uriya musore? Mwahuye muti? Musi cyangwa muraturanye se? Mwahuriye ku ishuri? Mu bukwe tu. Nari natashye mu bukwe, nende ku ruhande rw'umukobwa nawe ari ku ruhande rw'umuhungu. Tuza kumenyana nyine, turahura, ansaba nimero, ambwira ngo yankunze, yanyishimiye, yarifuza yuko twaganira. Bigenda gutyo nyine, ndataha kajya amamagara, birakomeza gutyo. Muza kugira n'igihe muhuza koko se? Kuko buriya umuntu mumaranye igihe kirenga umwaka, uko bisa kose muba muziranye. Kuko we uko yansobanuriraga yambwiraga ko mugira ute mukundana, ko yajyansobanurira yambwiraga ko mukundana wowe, cyangwa se mwakundanye imyaka igera kuri ingahe? Kuri 2 n'amezi 3. Ikintu cyose wamwakaga yarakiguhaga, ikintu cyose wifuzaga yarakiguhaga. Niko yakubwiye? Niko yambwiye. Aguhereza urukundo abona aguye kuguha, ndetse n'ikintu cyose wifuza wowe ubwawe akabasha kuba yagira ute yakiguha, abaza gufata umwanzuro ko yagupropose nyine kuba waba madamu we. Icyo ngicyo yarakibeshe ngo buri kimwe cyose. Ntabwo ariko biri. Twaravuganaga, tugahura, tukaganira, nyine turi inshuti birenze. Ariko iyo revo ntabwo yo kumbwira ngo yamaye buri kimwe cyose ntabwo nyizi. Ntabwo yizi. Yego yawe yarambeshe pe. Ngiye rero niko yambwiye, kandi nanjye igihe kiragira ndabyizera, mvuga ati ibyo bintu kuko nibyo. Sibyo ndavuga ati ibintu nibyo uko byagenda kose umuntu mudakundana. Birashoboka. Birashoboka cyane. Use we ntabwo nta nshuti ufite mumaranye iyo myaka kandi mudakundana. Muvugana birenze, umugira inama nawe ayikugira, mugahura mukaganira gutyo. Nayo nshuti nayo ufite? Y'umukobwa?
sha wapi nk'umuntu se mwariganye so abantu twiganye bo tuba inshuti ariko zitari close cyane tutari close ariko uburyo yabifashe mu buryo umuntu ajya kuko ntago ngiye ubwanjye nshobora kuvuga ngo turahuye just ngufata nk'umufriend wanjye nongisaho kugupropose ntari nanakubwira ko ngukunda ese uriya musore yageze akubwira ko agukunda na rimwe mani nyine yabibaga biraho nkabiseka gusa ntusubize mbaga nyine ari ibintu bya brage ko kundusha no guhana umuntu akamubwira ati nagukunze sinumva ni ibintu biraho nyine to wose iyo wamurebaga cyangwa ukareba ku maso ye muri kumwe nta rukundo wamubonaga mu byibuze uvuga ati umuntu kuko arankunda byanyabyo narabibonaga ariko njye nyine ntabwo nabikamwiyumvishamo nenswe nyine ari ibintu biraho to bitazagera no kure ntekereza ko cyari ikintu cyiza nyine cyo kugaragariza urukundo cyangwa se imbaraga z'urukundo agufitiye cyangwa we ntabwo ukunda public love ntabwo uyikunda ushaka ko urukundo rwawe ruba ruri private okay byiza cyane so rero Janet ndagira ngo utange ukuri kwawe kuri amutipe ni ukuhe ese uce n'amazimwe ku bantu badukurikiranye abantu benshi bagufashe nabi baje bakwandikira bavuga ati umukobwa ni inshinzi uwo mukobwa ni iki ndagira ngo bahereze ukuri kwawe ubisigureho nimba ubiseguraho cyangwa se